Walimu mzee Michelle. Ababyeyi bacu barimo bamasenge baraha. Ababyeyi bacu nanone barimo Bishop wacu Kamugisha. Urumva mbyiruka neza. Burya nta muntu utagira aho yavuye. Mu mubiri tugira aho twavuye. Tukavuga mzee Michelle tukavuga na bamasenge. Abadata wacu bandi. Ariko no mu mwuka iyo umuntu atari ikirara agira uwamubyaye mu mwuka turakwibuka neza turakwibuka nk'umuryango turakwibuka icyo wakoze umuryango wacu kuko Bishop yereka ambabarire ahagurike mu murere uyu niwe mukuru wacu nanjye ubwanjye aramuriye niwe mukuru wacu bicare niwe mukuru wacu mu myaka kandi ni nawe muyobozi wacu mu buryo bwo gukizwa data yari umugabo yari afite idini ye y'abanyagatulika ndetse yari n'umuyobozi mu banyagatulika ari umwe mu bahereza kwa fazi ariko umuntu wambwiye ubutumwa bwitwa gukizwa gukizwa ukavuka ubwa kabiri n'uyu mubishopu mureba mumuha amashyi niwe watubwirije ari twe ari n'ababyeyi bacu ababyeyi bacu batubyara uyu niwe watuzaniye agakiza mu buryo bw'ubuntu mu buryo bw'imana yesu yaradupfiriye ariko uyu turamuzi kandi hagiye tuzakwibagirwa nk'umuntu wadukoreye ikintu gikomeye ndetse umuryango wanjye twese abazi umurimo twakoze nabasabaga twa kubikora dupapiye tuzategura ituro tumuha ituro tumushimire nidushima kumuha inka tuyimuhe dushima kumuha amafaranga tuyamuhe nidushima kumuha ikintu cyiza tukimuha anezerwe n'umugore we n'abana be kubera umurimo wadukoze uyu yakoze ikintu gikomeye cyane iyo ntekereje ejo bundi yarabwiye ngo sinarwanyeho rukaje arambwira ati n'ubwoba arambwira ati n'ubwoba nta mugabo utarwana utari kuba wavukanye ubwoba nk'abantu mumbabarire hari ubwo umuntu avuga ijambo abantu bakaryumva nabi ariko ndabarahiye nta mbaraga nkeya navukanye nta kibare nigeze ndwara mu nda nta muntu bajya kunkubita najya gukubitwa n'abamwe nkakubita abandi ariko ikintu cyambujije kurwanya ariko mutabyumva nabi ikintu cyambujije kurwanya ni ubutumwa uyu mugabo yanzaniye uyu do ariko mutazabinyurira mbabwira n'akantu nagiraga mu mutwe najya nkunda kurakara nanga ku muntu unganya byajya kuzatuma ndwana ariko ikintu cyambujije kurwanya ni ubutumwa uyu mugabo yazanye araza arambwira ati yesu ararokora kandi agakiza icyo jambo ryumvise numva ni rikuru cyane usobanuje abisobanurira neza ibi mureba byo kubaka amazu ibi twabibwiwe tugikizwa baratubwira bati umuntu wese ujya imbere atajya inyuma aragenda asanga amasezerano y'imana yamuvuzeho ni yaya mazu nizo ziriya ni yaya mafaranga dufite niwo ubuzima dufite kubera yuko tujya imbere umuntu ubona utangiye kugaruka inyuma uzamenye ngo urimo kugenda ufite amasezerano y'imana yakuvuzeho ariko umuntu wese ujya imbere ufite ubusa ufite inka nkeya z'abandi bagaya ufite amafaranga adafatika ufite famu isa naho idasobanuka ufite umuryango usa n'udasobanutse ndagusaba wowe ujya imbere n'ujya imbere amasezerano yose imana yakuvuzeho uzayasanga yababa data we ndibutse gusa ndibutse inaha gusa baravuga ngo umuntu ntakavuge ibya kera ariko nibutse yumva iyo tuje tuva iyo umuntu bavuze bati kera bati nka nkeya baravuga ngo aha nawe urasa n'umugabije abantu ariko nibutse iyo twavuye hakomeye cyane nibutse iyo twavuye ariko reba aho imana itugejeje mazima saha honyine ahubwo mureke dukomeze imbere
dukomeze imbere murebe ibintu tuzinjiramo nk'abantu b'Imana mwe abantu biguca intege ngo bakumaremo amani mu rurimi rw'inaha base naho bakubuza ibitekerezo wowe niba ujya imbere amasezerano yose kandi nta muntu n'umwe yaba mu rwagwa yaba mu waharage yaba asambana yaba yiba yaba agira ati uretse ko ibyo bintu Imana itabikunda ariko Imana hari ijambo Imana yakuvuzemo kandi ndababwiza ukuri Imana izarisohoza Imana igwishiriza ababi n'abeza imfura Imana ihe abatunzi ihe abanyabyaha n'abakiranutsi ikabaha amatungo Imana nawe amasezerano yawe izayasohoza amen ariko rusange yihuse iyo tuje tuva kwari kure maze mu misozi twazamutse none dutangiye no kumanuka ibintu bitangiye koroha tumanuka turarara mu mazu nk'aya twari tuzi yuko ari amazu n'amata yonyine we yanywaga atetse ukaba uzi kunywa amata y'abazungu ukaba uzi ko ari ay'abazungu ukaba uzi yuko nta mwirabura wanywa amata atetse warara mu nzu y'ikigonyi isize inzu bati kwa naka bati ni mu bazungu babona siripa zingahe imbere y'amazu bakavuga bati kwa naka ni abazungu basigaye bambara inkweto nyinshi njyewe reka nivuge kuko ntacyo bintwara njyewe ndimo kuvuga ubutumwa mu butare bwa bukere kazinga rwa mwanja niruka mu butare najyaga ngenda ngeresha ibirenge byanjye nkagenda nkabyina nkatutuka ingoma nayiterereka hano mu gituza ninjye wateraga ingoma kuko nari mfite n'imbaraga ariko mazima ndambara inkweto nanjye nanjye mfite abandi banyikorerera ingoma icyo gihe ari njye wazikoreraga ariko gusa ntabwo uzi ubu mazima ntabwo uzi ahantu twaje duca tuva mu rukoba tuza hari izina ryacu ryari hari ninjye wari mukuru ariko nanjye sinari nzwi wowe urabizi wewe uri uwo gucunga igare nta wundi murimo wari usajya nta kindi yari azi ntiwamubazaga inka yari uwo gucunga igare gusa ariwo murimo we atazi inka zirarongoye zirangarutse zigiye acunga igare bwakwira akaruhuka mu gitondo tukongera tukagenda agacunga igare none mazima rusajya ariwe baterera mu mashyi abagabo bakuru baje bateranye ku bwa rusajya none ndaza no kugushima ariko wibuke ko hariho n'akandi dupfa ako nako kariyo usibye n'ak'Imana nanjye ubwanjye ngapfa nawe nanone ugakuyeho najya mvuga ngororotse ntabwo ntari bambe mazima busajya agakuyeho he hariho umugabo niba ari nde sinzi uwabwiye undi ngo wariwe cyo wahe birwe gusa aha reka ngarukire aho ngaho bantu b'Imana reka mbasabe ndekere aho ngaho nakire umupasiteri nateguye ko ari bwigishe uyu munsi abapasiteri bacu mwaje mwese baturutse mu makanisa atandukanye imana ibahe umugisha kubona mwaje ababyeyi batubyaye mu buryo njyewe nasanzeho data ariko igihe gito ariko amagambo yatubwiye ariko reka mvuge mama kuko ari we natindanye nawe yajyaga atubwira ngo umuntu wese ungana na so aba ari so umuntu wese ungana na mama wawe aba ari mama wawe umuntu wese ungana na mukuru wawe aba ari mukuru wawe uretse yuko njyewe iyo mvuze ngo naresiwe na mama abandi baravuga ngo sheje kino cyangwa ushyira ngo ukina na mbaye nuretse ko ariwe nabonye najya kureba data adahari imana ihimbaze cyane bene data reka mbabwire ababyeyi mwese muri aha ndabemera ko muri ababyeyi imana ibahumugisha kubona mwaje ku bwa busajya mwaje ku bw'umuryango wacu mwaje ku bw'umuryango wa busajya mukaba mwaje kwishimana nawe imana ibahumugisha pasiteri mbabarira uyu mupasiteri mureba aho wicaye ho mupasiteri mureba tubanyanaye igihe gitoya dukorera mu buyobozi bumwe avuga ururimi rw'urunyamure avuga ururimi rw'ikinyarwanda nanone bajye fure iyo bavuga ngo bararongoye bakabivugira hagati y'abantu numva ururimi mu bwenge ntabisobanukiwe ibyo bintu ntabwo bajya babivugira hagati y'abantu jya uvuga ko washatse ibyo kurongora ubyihorere ibyo kurongora byihorere ni ibyawe ururimi rw'intara rero rurancanga mubirekere abanyamwe abo aribo bavuga kurongora hagati y'abantu n'abasabaga abanyarwanda murekere ntimuzongere kuvuga kurongora hagati y'abantu ibyo bintu bivuze data hari n'umuntu ungana na data yavuga ati uyu mwana kandi ntabwo uzi ibintu biteye ubwoba imana ihimbaze cyane
ariko ni inshuti yanjye muri make ni inshuti yanjye icyakabiri ni umukozi mwiza mw'abantu mwe mushaka mumonere mu make ni umukozi mwiza ahesheje ubuyobozi bwacu nubwo natwe tuhesheje ubuyobozi bwacu umugisha ariko nawe ni umwe mu bahesheje ubuyobozi bwacu umugisha mwabonye umuntu utagira amiko mwabonye umuntu utagira amashyari ubwo ni umunyarwanda ubwo ni umunyakore ubwo ni umwiri ubwo ni isaha we ntabiriho we ni umukozi w'imana yarokotse arokotse imana ihimbazwe cyane n'abandi bajya bagira amiko bajya bagira ibiki ariko igikuru ki cyo namushimiyeho cyane nuko atagira amiko yahagurutse ajya kuvuga ubutumwa bw'imana abuvuga neza natwe tubuvuga neza ariko namusabye ndavuga ni ndumva mfite ibindi ni buvuge byinshi vayo wigisha abantu ijambo ry'imana pasa mani bw'umugisha yari afite byinshi byendaga kumubuza ariko ndamubwira ngo vayo turahari turi abapasiteri benshi ariko nawe vayo nawe tubane ndagusabye kugira ngo uze ugeze abantu ijambo ry'imana niyo wakugira mu minota 30 ukadusabira umugisha ndabanzi neza ko bigeze ku mitima yacu mani bw'umugisha cyane ndabara mutyo mu izina rya mukama w'i yesu kuri uriya mpongo twinshi twe yanzira munonga ahubwo yabere yanjye n'abere wayo kureka nanimba shaba ni amazina nagagangure buhita abere rugura uhita n'ikijogoro abanyampongo nanimba shaba aregime egombora yagerwa egombora regi nanimba shaba mungeze mbabaza umusase kundi banagize repate kundi bahita mwishyira